Cyane. Abasore ba ekipe ya Rayon Sports, Rayon Sports tawabona, tawabona, tawabona kabisa kabisa. Ewana, ubwo ngubwo rero ni uko gahunda zimeze cyane. Oya, sinzi, wenda sinzi kuko sinamenya buri wese uko yari yafashe match, ariko nkeka ko atari match tunagenze nabi cyane, kuko twabonye ama occasion menshi turayarata. Rero ntabwo navuga ko yagenze nabi cyane. Byaba byavuye ku kijyamo? Usanga ari manque de concentration gusa, kuko twabonye ama occasion yo kuba twatsinda igitego, tubona na penalty twabasha kuyitsinda. Karakoze cyane Karisa, bamwita Karisa Rashidi Baba. Urumva abariyo babuze icyo bita prime, abariyo babuze prime rwose. Uyu munsi ibintu ntibigenze neza nyuma yo gutakaza rwose uyu mukino, ibitego bya ekipe ya Interforce ku gitego kimwe cya ekipe ya Murera. Nuko bigenze. Mbonera ajya kwihurira n'abantuze n'abafana biwe. Boneri nta bintu byinshi baramuhurizanyije. Ibintu birakomeye cyane. Boneri. Bebe bya Boneri biraseka. Icyo wakosoye umukino wa mbere byari ibitego 4-0, ubu tukaba musize ibitego 2-0. Icya mbere urabona ko match ya mbere uriya nk'abakinnyi nk'abakiri batoya, urumva hari byinshi byabagoye. Uramajye mubona na match ya mbere ko twatsinzwe, urabona mu makosa nyine tw'abakinnyi bakiri batoya, nk'abakinnyi bakuru kugera bashobora kuba bakabyaza umusaruro. Twagerageje kwicara tureba hakorwa amakosa kugira ngo bakosora. Nk'uko mwabibonye, twagiye kubona imikino imibare dufite tugomba gukora ko dukora n'inyuma twagerageje kuza kuwutsinda nicyo. Hari aho mwageze tubona bisa nko gutampuriza kandi mukibura ibitego, na match irarangiye murishimye. Mwatampurizaga kubera iki mwishimiye? Gukora gutamporiza ntabwo bari gutamporiza, rimwe na rimwe ukina ugomba kureba, rimwe na rimwe ukongera ukareba imihagararire, ukongera ugakosora. Ntabwo byari gutamporiza, nta kwinshi, ahubwo ni ukuza kureba ese ama espace turagenda tuzica gute, turagenda twongera kuko gute. Ntabwo byari ikibazo cyo gutamporiza, kuko ubonye ko kugira ngo dusoze dushaka. Ese coach, ugitombora ikipe ya Rayon Sports, ku ruhande rwawe wabyakiriye gute, cyane ko ari ikipe nkuru, ikipe n'ubundi iri kudefanda igikombe yatwaye muri saison ishize? Ku ruhande rwawe nk'umutoza wabyakiriye gute, watangiye gutekereza gute uburyo uzakina n'ikipe ya Rayon Sports? Yagiye tukibona ko twatomboye Rayon Sports, ari jyewe ari n'abakinnyi twese twararebye twumvise tubyishimiye, kubera ko tukiri icyiciro cya kabiri, ariko iyo ubonye ikipe nk'iri mu cyiciro cya mbere.